ndagusuze cyane rwose. Ngushimiye kuba wahisemo ino video. Ingingo tugiye kuvugaho uno munsi ni ingingo ivugwaho cyane kandi ikagibwaho impaka nyinshi cyane, kandi nyamara ikwiriye kubonerwa igisubizo. Reka tuyivugeho. Ese nawe wemera ko iyo umuntu apfuye roho izukira mu wundi muntu? Menya byinshi kuri ingingo. Abantu benshi bemeza ko iyo dupfuye biba birangiye, ariko hari urundi ruhande rwemeza ko atari ko bimeze, ahubwo bakavuga ko iyo umuntu apfuye roho yishobora kugaruka ku isi mu wundi muntu cyangwa se mu nyamaswa bite nuko imyitwarire y'uwo muntu yari imeze wapfuye nyine. Uko kugaruka kwa roho y'umuntu ingingo yemerwa cyane n'amadini anyuranye ariko yibanze muri Aziya. Amadini nka Hinduisme, Buddhisme, Sikhisme na Jainisme namwe muyemera neza ko buri muntu cyangwa se buri wese akwiye kujya yitonda mu mibereho ya buri munsi kugira ngo nyuma y'urupfu rwe azagaruke ku isi n'isura nziza. Wakibaza uti niba kokoro uyu muntu igaruka ku isi, uwo izukirama abayibuka neza ibyo yabayemo mbere cyangwa ubuzima bwe bwose bwa kera? Urugero, umuntu yavutse mu 1980 arapfuye roho izukiye mu wundi muntu 2010 wenda. Ese umuntu azibuka ubuzima umuntu yabayemo kera? Ntugiraho uraza gukunda ino video ndetse uraza kwiboneramo ubuhamya bwinshi butangaje. Kugeza ubu abahanga bavuga ko niba koko nibashobora kubaho kuzuka kwa roho y'umuntu wapfuye ikagaruka mu mubiri w'undi muntu, ibyo yahoze atekereza cyangwa se ibyo yagiraga mu bwonko bwe bidashobora kugaruka rwose. Icyakora ku rundi ruhande hari abemera ko abana bato babashije kwinjira muri roho cyangwa se babashije kwinjirwamo na za roho ngo baba bafite ubushobozi bwo kumenya ikintu cyangwa se ibintu umuntu wapfuye yabaga afite mu mutwe we atarapfa. Ushobora kuvuga uti gute se? Abahanga bakoze ubushakashatsi kuri ibi bavuze ko koko bishoboka, ariko bikaba mu gihe umuntu akiri umwana muto cyane hagati y'imyaka 3-4. Kugira ngo ubyumve neza, umwana uvukanye roho yawe wowe warapfuye, ubwonko bw'uwo mwana bushobora kujya bwibuka ibyo wigeze kunyuramo ukiriho, uwo mwana ndetse akajya byibuka nk'aho ari we ubibayemo cyangwa se wabibayemo nubwo ataba ayiyumvisha ngo ni ryari byabaye. Gusa ibi ngo birarangira ku myaka 4 bino bitangira kugenda, agenda byibagirwa bikamera nk'aho rwose nta n'ikintu yigeze amenya. Ni ukuvuga nyuma yaho, ndavuga nyuma y'imyaka 4, aba nta kintu kibasha gutekereza mu ntekerezo zawe. Icyakora waba wizera ko uriho, cyakora waba wizera ko roho zigaruka ku isi cyangwa utabyizera, kuri inshuro tugiye kugura urutonde rw'abantu bamwe mu bana ibi byabayeho. Usanga umwana ukiri muto aba ari inkuru zidahwanye n'imyaka ye rwose, nyamara izi nkuru ugasanga koko zabayeho ariko zikaba zarabaye mbere y'uko uwo mwana avuka. Ibaze nko kuba umwana w'imyaka 7 akubwira akaba rigeze kunyweramo imyaka 40 ishize, ukumva koko ako kabari karahari kandi urakazi, ndetse n'abantu basangiraga ukumva urabazi ariko nta ntungu kiriho, nyamara barapfuye kandi uwo mwana ataravuka. Wakibaza iki? Nta kabuza ushobora kugira ubwoba kandi ukikanga. Hari n'abavuga ati ubwonko buhimba ibintu byinshi rero. Nyamara kurikira witonze. Ku mwanya wa mbere haza Shanti Devi. Uyu mwana wavukiye muri Delhi mu gihugu cy'Ubuhinde mu mwaka w'1926. Uyu yatangiye kwibuka ubuzima bwe yabayemo gahashize ubwo yari afite imyaka 4 gusa. Uyu mwana yatunguranye cyane ubwo yabwiraga ababyeyi be ko
ahantu atari wabo cyangwa se aho yaratuye atari wabo. Uyabwiye ababyeyi uyu nguyu yabyiye ababyeyi be ko iwabo hanyaho ari mu mujyi witwa Matura, ndetse ko ariho yabaga n'umwana we cyangwa se n'abana be n'umugabo we ku myaka 6 gusa. Uyu yagerageje gucika iwabo ngo yisubiriwe, ndetse bituma abantu bagwa mu kantu. Ari naho bahereye bahamya neza ko uwo mwana yavukanye ari uyundi muntu wapfuye rwose. Ndetse baje kwikora ubushakashatsi basanga koko umugabo yababwiraga abaho kandi ari umushoramari muri icyo gihugu cya Matura, muri uwo mujyi wa Matura. Ndetse babajije umugabo, uwo mugabo neza yababwiye inkuru isa nk'iyo mwana yababwiye ko umugore we yapfuye nyuma y'ibyumweru 2 rwose amaze kubyara. Kandi kuko umwana w'imyaka 6 nawe yarabivuze ati ngewe napfuye maze ibyumweru 2 njyaye, ndashaka gusubira ku mugabo wanjye ntabana banjye. Ese ubyaye umwana nk'ungu wabigenze ute? Uratubwira muri comment. Naho ku mwanya wa kabiri haza Cameron Macaulay. Uyu mwana w'umuhungu yavukiye mu mujyi wa Glasgow muri Scotland. Kuvuka kwa roho cyangwa se kuvuka na roho y'umuntu wapfuye byatumye atangira kwivugira cyangwa se kwivugira ubuzima bwe bw'ahahise afite imyaka 2 gusa. Uyu yabwiye ababyeyi be ko yigeze kuba mu mujyi wa Bara, nyamara yavuze ibi mu gihe kuva Glasgow aho yavukiye ajya Bara harimo intera kilometero zirenga 2000 byose. Ibaze nko kubyara umwana uba muri Kigali maze akajya kubwira ati ngiye burana nabaye cyangugu, kandi uwo mwana rwose ntahazi uzi ko yavukiye Kigali, akaba yakubwira inkuru kandi mwajye cyangugu mwareba uhantu mukabona arahazi rwose arimo arabayobora, wabigenze ute? Urongera umbwire muri comment. Ku mwanya wa 3 dufite Chanai Shum Alowang. Uyu mwana wavukiye mu gihugu cya Thailand ku myaka 3 gusa nibwo yatangiye kwigaragaza. Uyu yicaje abagize umuryango we ababwira ko yigeze kuba umwarimu witwaga Baubakai. Uyu kandi yanagiye kure avuga ko yapfuye arashwe ubwo yari atwaye moto agiye ku ishuri ku kazi. Ibaze nawe, ibaze kubyirirwa inkuru nk'ingi nk'umwana wawe wibyariye mu nda neza ubizi ko mwavanye hano se hashwe. Biratangaje rwose, uracyakana? Ntacyo, reka dukomeze. Ku mwanya wa 4 haza uwitwa James Leinig. James wavutse mu mwaka w'1998 harabo bangana. We yatangiye kubwira abamwegera ibyerekeye ubuzima yabayemo ubwo yari afite imyaka 9 gusa. Biratangaje rwose. Naho ku mwanya wa 5 uyu yavukiye muri Midwest muri Amerika bamwita Ryan. Yatangiye kurota inzozi zikanganya afite imyaka 4 gusa. Agize imyaka 5 yabwiye nyina umubyara ko yigeze kuba undi muntu utandukanye n'uwo babona. Uyu kandi yahise atangira kwinginga nyina ngo amujyane iwabo muri Hollywood. Ibaze icyo kintu. Umwana yari arimo abahungu ubuzima atazi. Ku mwanya wa 6 haza Chase Bowman. Uyu Bowman we arihariye kweri. Igitangaje kuri we nuko iyo yagiraga ibyo yibuka by'ahahise he byabaga ngombwa ko ajyanwa mu cyumba cyabugenewe aho bamukoreraga ibimeze nko kumurotesha hypnotherapy session. Iyo yamaraga gufatwa abaye nk'ugeze mu nzozi yatangiraga noneho kuvuga ubuzima bwose yabayemo mu bihe byashize. Ku mwanya wa 7 haza Pollock Twins. Aba bana uko ari 2 bafatwa nk'urugero rwiza rwa Reincarnation cyangwa se kuba habaho ibihe 2 bitandukanye bikaberwamo umuntu umwe. Bakimara kuvuka batindijwe no kumenya ubwenge. Aba bitewe n'uko hari abandi bavandimwe babo 2 bapfuye bishwe n'imodoka, ariko bikaba byarabaye aba bana 2 Gina na Jennifer bataravuka. Ni ukuvuga hari izindi manga zababanjirije kugira ngo byumve neza. Ibi rero byaje gutangaza benshi ubwo aba bana babwiye nyina
kubaha ibikinisho byabo bakabivuga n'amazina y'inyamara ibyo bikinisho byari bari batarabibona mu buzima bwabo bwose, ahubwo ibyo bikinisho byari iby'abana bahoze ari ababo babyeyi babo bapfuye nyine. Gusa nyina yatangajwe no kumva izo manga zimubaza ngo ibikinisho byabo ibiri mama cyakindi kitwa teta cyakindi kitwa nana. Urwo ni urugero, urumva ko bavuze amazina y'ibikinisho byabo. Ndetse bidatinze izi manga zaje no kubarira nyina ukuntu zakoze impanuka y'imodoka, nyamara nta yigeze izibaho, ahubwo yarabaye ku bene nyina bapfuye zitaravuka. Aba bana b'imanga mbere yuko bimukira mu mujyi, abo bana bandi bahozemo babaga mu wundi mujyi, none basubiye muri uwo mujyi bahozemo. Ni ukuvuga abana b'imanga za mbere zababanjije zahozemo, abana bakajya bibuka rwose utuyira kwa kanaka, ni ukuvuga gace bakamera nk'aho bakabayemo rwose. Urumva biratangaje cyane. Ese roho z'aba bana bapfuye mbere zabazutsemo? Ibyo wenda wabishakira igisubizo nawe. Ku mwanya wa munani haza Anonymous, umwana uvuga ko hano yari afite imyaka 3 mu 1999. Uyu yabwiye ababyeyi be ndetse na muganga wamuvuraga ko yigeze kubaho ubundi buzima ndetse ko yari undi muntu. Uyu yabateye ubwoba bikaze, ubwo kandi yababwiraga ko azi neza aho igituro cye kiri. Ni ukuvuga yari yiteguye kubereka aho bamuhambye igihe yapfuye. Uyu we nta zina yahawe rwose. Naho ku mwanya wa 9 haza Sam Tyler. Uyu Tyler we yavukanye roho y'umuntu wari hafi mu muryango we. Uyu bwo yari yatangiye gukura amenye, ubwo yari yatangiye gukura ngo amenye ubwenge, nibwo yatangiye kujya abwira ubuzima bwose cyangwa se ababwira ubuzima bwose yabayemo. Ariko uko avuga abuvuga bakikanga, kuko ari sekuru uwo mwana wagarutse, kuko yababwiraga ibintu byose bihuye n'ibyo sekuru yajyaga bamo. Bivuze ko yavukanye rero ya sekuru. Nk'uko mwamwicaye umwana wanyu akajya ababwira ati ariko ujya wibuka ukiri akana gato, neza neza naraguteruraga nkunaga hejuru none dore urugisigaga, ukabigirwa n'umwana wibyari, wabyifata mute? Nukuri biteye ubwoba. Ese wowe naho waba uzi ibintu nk'ibi? Aho umwana ukiri mutoya aba ari nkuru z'ibyabaye kera ataraho kandi nta wigeze abimubwira? Ese wowe hari ahantu ujya ugera ukumva si ubwa mbere uhageze ukajya ubona ahantu se ko mbona bisa nk'aho nk'amazi byari byakubaho? Wabona nawe uba mu bundi buzima utabizi, cyangwa se warigeze kubaho mbere mu bundi buzima? Gusa uko byagenda kose wabaho mu bundi buzima ubwo ari bwo bwose, ujye wibuka ko Pamakio TV igihari kandi ushobora kuyireba aho uri hose. Nishimiye kuba warebye ino video ukabigejeje ku musozo. Ese wowe ingingo nk'iyi ngiyi cyangwa si ingingo urayivugaho iki? Uratubwira muri comments, kandi ushobora no kureba izindi video zacu nyinshi rwose zishishikaze hano kuri Pamakio TV. Oh, nari njye nakubwiye ntiwibagirwe gukora subscribe cyangwa se like ndetse no gusangiza n'abandi. Ugira ibihe byiza.